It's not a game, it's a rich thing. Bakunzi ba Peace Media TV rero, nongeye kubasuhuza, mbahaye ikaze nanone kuri Peace Media TV. Ningarutse hano kugira ngo mbisegureho, mbasabe imbabazi. Mumaze iminsi mutabona video zacu, ariko ni ibibazo byari byarabayemo muri système za YouTube biri technical. Ejo bundi mwabonye ko mu minsi ishize hari akavideo ka jingle yacyo na premierinze kugira ngo dutestinge ko byakemutse. Byarakemutse. Ndashimira cyane Kigali Digital Agency Limited, ndabashimiye cyane kabisa. CEO Hirwa Aime, warakoze cyane, waradusupportinze cyane muri iki kibazo, cyarakemutse. Niyo mpamvu rero nagarutse kugira ngo mbabwire ko ibikorwa bikomeje. Ubu tugiye kongera kubaha video nk'uko mwari musanzwe mubibona, n'ibindi bikorwa bya media bisanzwe nk'uko twari dusanzwe tubipremieringa, mugiye gukomeza kubibona. Ni ibyishimo cyane rero kuri twe nka team ya Peace Media TV ko batugarutse ahangaha, ibibazo byakemutse, ubu twemerewe kupremieringa izindi video. Ikibazo cyari cyarabayemo cya technique cyarakemutse, nta kindi kibazo cyabaye. Abatekereje ibindi, oya, nta cyabaye. Hari abatekereje, abanyandikiraga ati: "Se manager, byagenze bite ko ibintu bitameze neza?" Yes, na byaragaragaye ko bitari bimeze neza. Hashize amezi agera kuri 2 tudabaha video, ariko byatewe n'uko hari harimo icyo kibazo, ariko cyarakemutse. Kigali Digital Agency yaradufashije, ubu tumeze neza. Tugiye kubahereza video kuri video kabisa. Video zirahari, tugiye kuzibaha. Subscribe niyo support yanyu tubasaba, nta kindi rwose. Ibindi mwe mubiretse, ni subscribe yonyine, share, comment, like, nani like. Igihe ubonye ikintu utagikunze uranira ikinga, ntacyo bitwaye. Niyo mpamvu rero nari ngarutse hano kugira ngo mbabwire ko twagarutse. Gahunda yindi rero nagira ngo mbibutse, hari abantu bagiye bifuza kuza gukorera video ahangaha. Ntacyo bisaba, nta mafaranga asabwa. Icyo usabwa ni ukutwandikira ukatubwira aho uherereye, niba ari transport, niba ari ibindi uri bukenere kugira ngo ugere aho dukorera, turabiguha ukahagera, tukagufatira video, ubundi tukayauploadinga. Rero abifuza kuza kugaragaza talent zanyu, ntabwo twabatengushye, ni karibu. Twongeye twasubukuye ibikorwa byacu. Vuba aha muraza kubona video zigiye gusohoka, zirahari kandi nyinshi. Ubwo ibibazo byakemutse, tugiye kubahereza izo video nk'uko bisanzwe. Hari izindi content rero zigiye kuzamo zigiye zitandukanye, mugiye kuzajya mubona, ubundi tugakomeza tugakora. Nizere ko rero mugiye kutuba hafi muri iyi minsi, ubundi ibintu bikagenda neza kabisa. Ndabashimiye rero, mukore subscribe, ubundi mufungure notification kugira ngo mujye mubona ibiganiro bindi cyangwa se izindi updates tugiye kuzajya dushyiraho, kuko hagiye kuza ibintu byinshi cyane bitandukanye kandi bikomeye. Murakoze cyane. It's not a game, it's a rich thing.